bitunguranye cyane. FARDC iri mu marira n'imiborogo ikomeye cyane nyuma yo kwifasha umwanzuro ukomeye cyane ngo kwimira urubibiko bwa gisirikare bw'intwaro zikomeye kandi zikakaye gukibwa kimirwano neza neza muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko ubiko bw'intwaro bukagirwa agace kaguma. Byamaze kumenyekana ko intwaro magana za buri wirengera mu buryo bukomeye, bikavugwa neza ko zaba zaribwe n'abajenerali ndetse ngo n'abayobozi b'umutwe, ariko ngo tavanyemo na Peter Chirimwami ukuriye Kivu y'Amajyaruguru kugeza ubu, ngo ushobora kuba yazigurishirije ku mitwe itwaje intwaro, ariko ye 23 kugeza ubu ikaba yibitseho ngo akayabo k'intwaro kugeza ubu yaguze neza hano ku kigo cy'imirwano muri ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu. Ngo bibaze iminsi byaratangijwe kuri ye 23 ngo bigamije kuyirimbura, ariko ngo bikaba biri gukomwa nk'uko rango n'abadashaka ko intambara irangira. Byose byamaze kuba ikibazo gikomeye nyuma y'uko raporo ihambaye cyane igeze muri leta majoro, ubundi ngo bamwe bakikubita ku gikuta babonye byakomeje kubera ku kigo cy'imirwano hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Sibyo gusa, ariko nanone igisirikare cya FARDC na koalisiyo bivugwa neza ko ifatanya nayo, ariyo abasirikare b'Abarundi ndetse n'abasirikare ba SADC, babyukiye neza neza mu mirwano kora habutaka ikomeye cyane aho bita Rwindi, yamaze amasaha byibura agera kuri 13 kugeza kano kanya mbabwira aya makuru. Biracyakomeje cyane, ni ibisasu by'umusubirizo biri kuraswa ku barwanyi ba M23. Bivugwa neza ko kugeza ubu ngo bamaze kwisha mu myobo bamazemo igihe kirekire cyane, kuko ngo FARDC yarashe kugeza ngo imbonda zatsu umuriro neza neza. Ariko icyatunguranye cyane ngo nuko nayo kubasubiza yabashubije nabi cyane. Katuze tukugeza amakuru neza neza yiriwe ku kigo cy'imirwano, twamaze kuyamenya yose none hakomeje kuvugwa kuri iki gicamunsi. Sibyo gusa, ariko nanone ku rundi ruhande General Numbi wavuzwe neza ko kugeza ubu ngari muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko neza neza ngo mu gace kategeranye nako M23 irwaniramo hafi neza n'umurwa mukuru wa Kinshasa, ubu yatangije imirwano ikarahabutaka. Biravugwa neza ko aragace amaze kwigarurira, turaza kukakubwira muri aya makuru. Biravugwa neza ko n'abarwanyi be kugeza ubu ngo n'abari gukora operasiyo za gisirikare ngo zikomeye cyane. FARDC irasa nk'iyatangatanzwe ngo kandi abarwanyi ba Numbi bashigikiye neza neza ko M23 yafata uduce dutandukanye two muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ikanigarura n'uburasirazuba bwose, ariko cyane cyane ngo ikagera no mu murwa mukuru Kinshasa igafatanya na Numbi wiyemeje kurwanya leta mu buryo bweruye kandi bufatika. Byose twabimenye, gwaye ikaza wereye hose nshuti yacu akadasohoka. Nanone kandi uyu ni umuyoboro mugari amakuru agezweho aho uri hose. Ngwino nanone twongere duhure turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Ubane natwe kandi subscribe kuri buto mutuku ukore no kunzogera, tujye tubana 5 kuri 5 muri izi nkuru zikomeye. Tugwaye ikaze. Igikuba cyacitse neza neza muri leta majoro Kinshasa nyuma y'amakuru y'ingenzi ngo akomeye cyane yongeye kwakirwa n'abajenerali ndetse n'abasirikare bakomeye bakushinzwe gukurikirana iby'ibikoresho bya gisirikare mu gisirikare cya FARDC. Mu minsi yashize byibura guhera ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa kane, nibwo igisirikare cya FARDC ngo cyatangiye kuvidura ububiko bw'intwaro buri mu bice bitandukanye bya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Kavugwa neza ko indege yitwa Atanovo 2 yatwaye ikananirwa ku buryo ngo yatwaye ububiko bw'intwaro bubarirwa mu mamiliyoni y'amadolari, ibikoresho bya gisirikare bigezweho, imbunda zigezweho ndetse n'ibindi byinshi bikazanwa neza neza mu biko bugari cyane hano Igoma muri Kivu y'Amajyaruguru. Benshi bemeza neza ko ngo bwari bufite gahunda ikomeye cyane ububiko bw'intwaro bwo gusupply ngo mu bice bitandukanye kugeza ngo bihereremo abasirikare ba Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC ngo barwanye umutwe wa M23 mpaka bawutsinze bawuvane mu bice bitandukanye. Ariko ibyabaye na gahoma munwa, kuko bimaze kuvugwa neza ko intwaro kugeza ubu ziri muri ubu bubiko zimaze kwangabara nyuma y'uko ngo zibwe mu buryo butari bwasobanuka neza. Izibwe havugwamo imodoka za gisirikare ngo zigeze kuri 6 kugeza ngo za buri wirengero, zivugwa ko ari armored vehicles n'amasasu ajya mu mbunda azirasirwaho hejuru. Bikavugwa neza ko ibikoresho byazo kugeza ubu nabyo byibwe mu buryo butasobanutse ndetse bikaba bitazwi neza ngirengero ryabyo. Bikavugwa neza ngo kandi ko ari n'imbunda nyinshi cyane za mota za buri wirengero ngo zipima nabyo mu miliyoni y'amadolari, ndetse ngo n'ibisasu byazo. Sibyo gusa, akavugwamo n'ibindi bitwaro byinshi tutabashije gusobanukirwa hano neza neza, ariko ngizo zose zaribwe ngo kugeza ubu ngo zishobora kuba zaribwe n'abayobozi ba FDL kugeza ubu ari inzu y'umujyi wa Kivu y'Amajyaruguru bahaye ububasha bwose, cyangwa se ngo akaba ari Peter Chirimwami warazirengeje akazi imitwe nyeshyamba kugeza ubu avuga ko bayobora mu banga rikomeye ngo zigamije kugira ngo zikomeze zicunge ibinombe by'amabuye agaciro ku butaka bw'iki gihugu mu rwego rwo kugira ngo akomeze haze indaza abajenerali ndetse n'abasebuja be bamutumye kwiba amabuye.
amabuye neza neza hifashishijwe intambara ngo E23 ikomeza gushorwaho. Benshi bibaza ngo impamvu idahagarara bikayoberana mu gihe ibikorwa bya gisirikare bivugwa neza ko bibera muri aka gace ngo birimo imari ikomeye cyane, ariko cyane cyane ku basirikare bakuru ba mu madira akomeye benshi ngo batapfa no gusobanukirwa. E23 iho rivuga neza ko igura intwaro n'abasirikare ba FARDC, benshi ngo ntibabyemere bati ni kwa kubesha n'ubufasha bw'u Rwanda mubona, nkuko bikomeza kuvugwa iyo rawurenze kanyuka cyangwa se abandi bose bavugira igisirikare cya E23 babajijwe bati ese koko ubufasha mukoresha ku kibuga cy'imirwano mu bukura he, akenshi bati intwaro tuzikura muri FARDC, ariko abantu benshi ngo ntibabyemera, ariko ubuhongo byamaze kuba kasa mutwe. Ikinca sanga ba general n'abashinzwe ibikorwa bya gisirikare bifashe ku munwa bamaze kubona neza ko intwaro zabuze byibura zipima agaciro ka miliyoni zirenga 20 z'amadolari leta zunze ubumwe za Amerika zibiwe neza neza igoma mu biko bukuru cyane kandi bunini cyane ngo bwashinzwe na FARDC kugira ngo E23 rimburwe ngo ivanwe ku butaka bwa Congo. Amakuru tugera kano kanya rimeza neza ubutasi bwa FARDC ngo bwatangiye akazi gakomeye ku basirikare ngo ndetse ngo n'abayobozi b'umujyi kugeza ubu biganjemo ba FARDC ngo ndetse n'aba FDLR ngo hamenyekane neza ngo aho izi ntwaro zagurishijwe ngo n'imitwe y'inyeshyamba zitunze kugeza ubu ku butaka bwa demokarasi ya Congo. Ni kenshi hakunze kumvikana isoko ryiswe black market cyangwa se isoko ryiswa iry'umukara rikunze gucurizwaho intwaro zikomeye kandi zirimo n'izikakaye cyane zituruka ku ruhande rwa leta kugeza ubu igura mu mahanga no mu bihugu bitandukanye, ariko zazajya kugaragara zikagaragara mu maboko y'inyeshyamba kugeza ubu ku buryo abenshi batisobanukirwa neza ngo uburyo zihagera. Ariko nk'icyitezwe cyo ngo nuko ngo abayobozi benshi ibikorwa bya gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru ngo bashobora kumva ko bashobora gufungwa uko byagenda kose, kuko ngo ibi byacishije igikuba ku rwego rwa nyuma. Byose dukomeje kwikurikirana neza 5 kuri 5, sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twinjire muri operasiyo Karahabutaka. FARDC iri kugira mu ruhare ifatanyije n'abasirikare bivugwa neza ko ari abasadeke bari mu bikorwa bya gisirikare kugeza ubu Karahabutaka byiswe Karundura neza neza irwindi ndetse na Kanyabanyonga. Ibintu byamaze guhindura isura mwa bantu mwe, kuko BM21 ibyo ziri gukora na gahuma munwa zasharinze ibisasu ivumbirira tumuka kugeza ibirindiro byinshi. E23 igenzura byahindutse umuyonga bimwe na bimwe umuriro uri kwaka. Benshi baribaza bati E23 nubwo ifite ibirindiro byasenwe cyane ku buryo ngo biri ku rwego rwa nyuma, ku buryo ngo naka gace ngo bashaka bagata ngo bakigendera, ariko ngo amakuru ya nyayo ntarasohoka ngo bimenyekane neza impamvu E23 gitaratangaza ngo cyangwa se ngo yemeze neza ko yataka gace ngo kuko ngo ibyahakorewe ari agahoma munwa. Benshi bakemeza neza ko ngo kugeza ubu ngo nta n'umusirikare wagakwihukiba kuba kibarizwa ngo E23. E23 n'abasirikare bivugwa neza ko abo muri Sadeke baturutse neza neza mu gihugu cya Angola, biravugwa neza ko bahakubise ibisasu binini cyane bya rokete biri ku rwego rw'iturika rihambaye. E23 abasirikare bayo ngo bamwe benshi bihishe mu myobo benshi bakunze kwita indake, ariko haribazwa ati izi ndake ni bwoko ki ku buryo abasirikare bari buvuze kuvoma ari bazima bitewe n'ibyahabereye kuva kare. Iki gicamunsi imirwanire cyumvikana, ariko E23 ntagiragerageza kwirwana nk'uko ejo byagenze ubwo arasheshaga nazo BM21 nazo ifite kugeza zikataka byeruye. Abasirikare bivugwa neza ko ari abasadeke na FARDC, maze ubundi uwo bita Bwana Chiko Chitambwe wari uri mu bikorwa bya gisirikare agakwina imishwaro, ndetse bikavugwa neza ko n'aba escort be benshi bahagendeye, maze ubundi ngo niyongere no kugaruka muri imirwano. Ramforo yabyutse itangwa muri iki gitondo cyo ku tariki ya 12 z'ukwezi kwa 5 2024, bavuze neza ko yari ifite imbaraga zihambaye cyane ku buryo E23 nayo ubunga iri mu byago bikomeye ku buryo ngo ishobora guhatakariza abasirikare benshi, kuko ngo FARDC yari karungo mu buryo bukomeye. Bivugwa neza ko imodoka zimwe zari zifite na General Kabundi wari uri neza mu bikorwa bya gisirikare aho bita Kanyabanyonga nazo zazanwe nka Ramfuri yihutirwa cyane ngo ku basirikare bari irwindi ba E23 ngo barasweho nta by'imikino birimo, kandi ngo bate neza neza ibirindiro ngo banabarwanye bya nyabyo, nk'uko byakomeje gutangazwa no kuri ibikorwa bya gisirikare. General Major Bwana Constantin Ndima uri muri bikorwa bya gisirikare hejuru neza neza muri iyo misozi. Amakuru tugera ku kanya rimeza neza ko igisirikare cya Sultan Makenga intare za Sarambwe ziri muri utwo duce ngo zagerageje uko zishoboye kose kugira ngo hatapfamo benshi muri bo bakajya mu myobo neza neza mu ndakirwa hagati, kugira ngo ibibazo bidahinduke ikibazo cya nyuma kigomba gutuma benshi
bahasiga ubuzima nkuko bikomeje gutangazwa. Amakuru yihoterwa cyane agera ku bitangazamakuru bitandukanye aremeza neza ko M23 isabwa ibintu byinshi kugira ngo iyi mirwano yivemo amahoro, kuko bitabaye ibyo ngo ishobora gusengerwa buri kimwe cyose neza neza itunze muri utwo duce kugeza kano kanya. M23 ifite abasirikare benshi muri ako gace, ikanagira n'ibikoresho bya gisirikare yambaye FARDC birimo nk'indege, bikavugwa neza ko inahafite neza neza abasirikare bazi kurwanisha imbonda zitwa BM21 nabwo zambuye gisirikare cya FARDC aho bita Rwindi neza neza muri ambushi zikomeye, ngo zikaba arizo zifashishijwe kugira ngo hakorwe igitero bisa nkaho ari cyo kugira ngo berekane nabo ko bari kurwana ndetse banahari muri ibyo bikorwa byose bya gisirikare biri kubera muri utu duce. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, abatuye Goma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru bose bari mu rwego rukomeye bwo guhora bumva amasasu y'urudaca ari kumvikana neza muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru umunsi ku wundi. Ariko noneho mu joro rishira kuri uyu wa 12 z'ukwezi kwa gatanu, ho byabaye ibindi bindi aho bita kuri Terminus neza neza ani Nyabushongo niko bakunda kuhita, byakomeye cyane nyuma y'amasasu yarayavuga ijoro ryose. Abaturage bakikanga bikomeye bari kwibaza bati ese koko abarwanyi ba M23 bamaze kwinjira mu mujyi wa Goma byanyabyo nyuma y'urugamba rukomeye cyane ndetse rw'injyana muntu ruvuga neza ko rwatumye Goma yose nigwa kugeza ubikabizengurutswe n'abarwanyi ba M23 bitwaje intwaro zikaze. Bikavugwa neza ko nibikorwa bya gisirikare byabo byamaze kwagurwa ku buryo abasirikare bari muri uyu mujyi bose bameze nk'abagotewemo byanyabyo, ku buryo bisaba ku yindi bashobora kuraswa n'aba basirikare b'intare za Sarambwe. Byose byose turabifite katuze tuguha amakuru y'ubwino neza ku bikorwa bya gisirikare biri kubera neza neza mu murwa mukuru wa Goma. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, irubaya mu gace gakungahabaye ku mabuye y'agaciro kugeza ubu gafitwe n'abarwanyi karahabutaka, intare za Sarambwe ziri kukagenzura neza intwaro. Biravugwa neza ko Wazarindo ya Ndayishimiye Juste yasize yasitabye ibikoresho Karundura byongeye kuba ngo bivumburwa n'abarwanyi ba M23 nyuma y'iminsi ngo bakora ubonetse ngo barebe niba koko M23 itarabifata. Byose byose byamaze kujya hanze, katuze tukubwire neza ibyongeye kugaragara. Mana yanjye byate ubwoba batari bakeya bakimara kubyumva, katugwa amakuru yuko FARDC irimo byago bikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone, Kardinali Ambongo ngo igihugu cya Rwanda Demokarasi ya Kongo kiri kumuhigisha uruhindu ngo kimute muri yombi nyuma y'ibikorwa byinshi bya gisirikare yakomeje kumvikanamo asebye igihugu ndetse nganasebye ng'igisirikare. Byose byose bikomeje kuba ikibazo ku baturage ba Kiliziya Gatolika bari gushaka ngo kwigaragambya mu buryo bukomeye ngagikorwaho byanyabyo. Byose byose byabereye agatera nzamba igihugu cya Kongo. Si ibyo gusa, Uburundi kuki buri kwitwaza u Rwanda mu bikorwa bikomeye bya gisirikare biri kubera muri iki gihugu byo gutera amagrenade ngabafashwe bose bari gushinga u Rwanda? Ese bifitanye isano n'intambara ku butaka bwa Demokarasi ya Kongo ikugwamo umubare munini w'Abarundi? Bivugwa neza ko ngo bari kuraswa n'igisirikare cy'u Rwanda cyamaze kwitirirwa neza intambara yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byose twamaze kubyicarira, katuze tubikugezeho neza muri izi nkuru zikomeye ku mutekano politike na diplomasi. Neza neza turahera ku butaka bwa Demokarasi ya Kongo aho uri hose nshuti dasoka turongeye turakwakiriye. Nanone kandi iyi ni cano yanyu ku muyoboro umugore makuru agezweho, ngwino tubane ukane sufabri kuri utomo tugukora no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Tugwaye ikaze. Usibye kuba utakurikirana amakuru neza ku bikorwa bya gisirikare bikomeza kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru kuri koalisiyo ya FARDC igizwe n'abasirikare ibihumbi y'abacancuro ndetse n'abasadeke abahihe n'abahihe, tutarondora kano kanya ngo tuvemo kugeza kano kanya M23 ikomeje kubashikira ndetse no kubabiza ibyuya neza neza mu bikorwa bya gisirikare bidasanzwe irimo byo kubohoza Kongo. Kandi noneho ngo ubiri mu bice bitandukanye kugeza ngo byingirakamaro, ariko noneho byagera ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ruguru Igoma ari na wurukirizwa ibikoresho bitandukanye bya gisirikare ho ngo rugasya rutanzitse. M23 igiye kumara hafi amezi na mezi igenzura neza ibice bitandukanye bizengurutse uyu mujyi ndetse warananizwe ku buryo udashobora gupfa kugiramo igikoresho icyo ari cyo cyose kitagenzuwe n'aba basirikare. Kugeza ubu bamaze kuzenguruka Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru mu buryo bweruye. Abaturage rero bamaze iminsi bari kumva inkuru z'ibihuha zitandukanye ndetse bikanavugwa neza ko uyu mujyi ngo ugiye gufatwa. M23 ikanemeza neza ko nayo ifite gahunda yo kuwufata ku buryo yanatanze n'amasaha yewe ngatarenze 72 ku baturage ngo batuye muri Goma ko bagiye kubohozwa byanyabyo nyuma y'ibikorwa byinshi byumvikanye. Ariko ibyababaje abantu benshi n'ibyo bisasu byarashwe ku tariki ya kane z'ukwezi kwa gatanu 2024 bwahitana abarenga 35 kugeza ubu bemejwe
n'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo mu mibare none hitazungira kuvaho. Ubu noneho tuvugana E23 kugeza ubu abaturage ba Kongo barayikanga neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, nyuma y'amasasa amaze iminsi yumvikana umunsi ku wundi ngo kandi ari urufaya bya nyabyo. Ngariko mu gitondo ngo abaturage ntibasobanukirwe ibyabaye kuko biri gukunda kuba mu ijoro nk'ubu ngubu, ngo bitanya bushongo neza neza twunze kwitirira Terminus. Birumvikana neza ngo nahangaha mu gace ka Goma ko E23 ngo biravugwa neza ko ngo ishobora kuba ari yahatatse bya nyabyo, nyuma y'amakuru menshi yakomeje gutangwa n'abaturage ngo bikanga bikomeye iby'amasasu karundura yumvikanye, ariko ngo bikavugwa neza ko atari amabandi kuko ngo burya amasasu yavuze byo ngo byari byihariye cyane, ndetse ngo n'abaturage batuye muri ako gace bamwe muri bo ngo bari bahungiye mu tundi duce tutari kumvikanamo amasasu kuko ngo yamaze igihe kirekire. Ngo bigatekerezwa neza ko atari urugomo rusanzwe ruzwi wo kuba ari urwa Wazalendo n'ibisambo byiswe karanti voleri kugeza ubu byazengereje uwo mujyi biri kwiba abaturage ndetse biri no kubajujubya. Amakuru tugeraho yemeza neza ko E23 muri operasiyo zayo za gisirikare binashoboka neza ko ishobora kuba ifite y'abakomando kugeza ubu bagenda gujujubya abasirikare ba FARDC, ndetse ngo bakanabambura bimwe mu bikoresho umunsi ku wundi banabubuza ngo kujya muri operasiyo zabo za gisirikare, ngo ndetse ngo bakanica bamwe muri bo nk'uko bikomeje gutangazwa. Byose ariko ni amakuru akomeje kuvugwa, ariko amakuru ahari ya nyaya yaremeza neza ko kugeza ubu uyu mutekano muke ushobora kuba ushingiye ku bikorwa byinshi tutakwemeza ku mpande zombi bya gisirikare, ariko bishingiye ku butasi ngo bukorwa n'igisirikare cya E23, ariko ngo ku basirikare n'abakomando karundu bashobora kuba bivana muri ibyo bikorwa batarafatwa na FARDC ngiba nayo iryamye amajanja mu bikorwa byayo kugeza ubu biri ku butaka bw'iki gihugu, ariko byagera kuri FDLR noneho yahawe uyu mujyi ngo rwasya rutanzitse ngo kuko ngo ibiri guhiga bukware buri muntu wese bivugwa neza ko yaba akorana na E23 nayo babizi neza ko itabacira kari urutega bitewe n'ibyaha byabo bikomeye byo gukomeza gukwirakwiza ingenga bitekerezo n'umugambi mubi wo kwica Abatutsi ku butaka bwa Kongo ukomeza kumvikana umunsi ku wundi kuri ubu butaka. Si ibyo gusa ariko nanone twinjirire neza aho bita Rubaya, turagera neza naho bita Rwindi, ariko reka tubanze Rubaya muri operasiyo karundura kandi ikomeye cyane. Bivugwa neza ko yafatiwemo umwe mu barwanyi banda yishimiye JCT. Bivugwa neza ko awe murwanyi yaramaze iminsi cyane ngo asa nkuru kuneka neza mu gishanga neza neza ngo kiri hepfo neza ngo yahacukurwa amabuye y'agaciro. Bivugwa neza ko hari haratabwe ibikoresho bya gisirikare karundura cy'igisirikare ngo cya FARDC, ndetse n'abawazalendo baraho ngaho bari barahashize ngo ibikoresho karahabutaka byagombaga kuzifashishwa muri operasiyo zitandukanye ngo zo kurwanya E23 mu bice bitandukanye byari byarahatabwe igihe Perezida Félix Antoine Tshisekedi ngo yari ari kwiyamamaza ngo kuko ngo yarafite gahunda ikomeye ko naramuka atsinze ibikorwa bya gisirikare ngazakomeza ngahiga bukwara abarwanyi ba E23 mu bice byose bari baherereyemo birimo Kibumba, Kibarizo ndetse n'ahandi henshi hegeranye neza n'utwo duce. Kugeza ubu bivugwa ko E23 ikomeje gukora amagasha. Bivugwa neza ko ikimara kuzana detegita ndetse ikanafata n'uwo bitese ko ari maneko ngo banahasimburanwa ku munsi ku wundi bamenya neza ko ibyo bikoresho ngo bari kubicukura, yahise avuga ngo ako gace ngo ubundi bazana imashini zishinzwe gusikara ndetse no kumenya neza ibiherereye mu butaka. Ako kuma kitwa method detectors cyangwa se ka detecting ibiherereye munsi y'ubutaka kerekanye neza ko muri ako gace ngo huzuye ibikoresho by'ibyuma karundura, maze ubundi ubwo bazanaga abakozi babo kugira ngo bakurikirane neza iby'ibyo bintu babonye neza ibikoresho bya gisirikare umurundo. Bivugwa neza ko byari bitabye hafi ku murambararo wa metro zirenga byibura 30, harimo ibikoresho bya gisirikare birimo imashini gani n'imbunda nini cyane karundura zirenga 100, kandi bikavugwa neza ko amagerenade yari byaguye ibikoresho birimo mine n'ibindi byinshi, ku buryo ngo igisirikare cya E23 kiri muri ako gace cyagize ibikoresho karahabutaka. Bivugwa neza ko ari nka sitoke yose y'ububiko bw'imbunda E23 byari bizwi neza ko itazapfa kubona mu buryo bworoshye. Ibikoresho bikiboneka benshi mu basirikare b'Abazalendo bumiwe kuko ngo ari ibikoresho byinshi cyane bishobora ngo kuzarwanishwa igihe kirekire, kandi ngo bipima akayabo k'amafaranga kuko ngo uwakwereka ngo uburyo bikomeyemo n'uburyo byari bifite agaciro ngo byari byaratabwe kugira ngo bizafashishwe mu ntambara karundura. Nubwo E23 yafasha ako gace ngibaguye gitumo ngo bataniteguye batazi neza ko ngo iribuze, ariko ubundi bari gushaka umwanya ngo bakabanza bakabishitabura bakanabishaka babivanamo byihuse kugira ngo bitazafatwa nabo barwanye. Kugeza ubu bamaze kubyibikaho bya nyabyo bakaba bari kubigenzuza imbunda, ndetse kandi nano banatinyuka ngo agiye kubikozaho imitwe y'intoki. Kugeza ubu E23 bikaba bivugwa neza ko intwari itunze muri kari gace zahise zikuba hafi inshuro 3, byose ni ikibazo gikomeye
bikomeye ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone Cardinal Mbongo ari mu byagongo bikomeye ngo byo gufunga n'ubutegetsi bwa Kinshasa ku cyemezo cy'umucamanza mukuru wemeje neza ko agomba guhitatabwa muri yombi, maze ubundi Kiliziya ya Gatolika igatangaza ko nta wamukoraho, ariko byagera ku baturage ngo rugasya rutanzitse kuko ngo bareka rungo mu buryo bukomeye ati mukoraho tuhita tujya mu muhanda ubundi tubavugiriza induru mwabisamba umwe mwanze kurwana ngo mugiye kurwana na Cardinal kandi M23 yarabananiye. Byose ni amagambo bari gutera leta gishobora kuba igiye guhura n'ibyago bikomeye. Iki cyemezo birakekwa neza ko gishobora guhita gikurwaho ikitaraganya bitewe n'abakomeje kucyamagana kuko Cardinal Mbongo usibye kuba akomeye n'umuyobozi wa Gatolika yose ku butaka bwa demokarasi ya Kongo washyizweho n'ubutegetsi bwa Vatikani kugeza ubu akaba buyoboye kandi akaba ari no ureberera papa inyungu ze ku butaka bwa Kongo kugeza ubu ngo agize ikibazo gikomeye cyari cyo cyose ngo havuka intugunda zikomeye ku buryo benshi bari kuvuga bati igisekedi ibyo yigize noneho rikamukoreho maze ubundi vumbi ritumuke kuri ubu butaka, amaduka asahurwe, imitungo y'abantu yangirizwe, maze ubundi abaturage bamwange kahave arebe ko atarahita ava ku butegetsi. Dore ko Kiliziya Gatolika ifite ijambo rikomeye muri politiki ya Kongo kugeza ubu ivuga rikijyana mu buryo bwa nyabwo, byose byakomeje kubihuriza rikomeye kuri we utazi icyo ashobora gukora kugeza ubu kugira ngo koko ngashire mu bikorwa ngo ibyemejwe n'urukiko, byose byabaye ikibazo gikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, ninde koko uri buhagarika umuvuduko w'intare za sarambwe ziriho ku rugamba karahabutaka rwo kwigarura Kivu ya Majyepfo? Dore nk'ubu ngubu twamaze kugera neza ku kibuga cy'indege cya Kavumu, aho intare za sarambwe kugeza ubu zamaze kukigota cyose, bikanavugwa neza ko abakomando ba FARDC bakirinze ngo biteguye neza neza kwishikiriza aba basirikare nyuma y'amasaha menshi barwana bagerageza ariko ibintu bikanga bikabananira. Dore ko ngabakomando ba M23 bamaze kwisuka ku bwinshi bavuyeho bitakarehe, aho ngo ni muri teritwari za Minova kugeza zakano kanya bakaba bamaze neza gukandagira aho bitakavumo, bakaba bagose neza abasirikare ba FARDC kugeza ubu ngo barimo byago bikomeye byo kuba bacakirwa bose ngo bakabazwa byinshi. Katuze tubagezeho neza ibya makuru. Ariko nanone ku rundi ruhande ntituri bo barenze neza aho bita Minova n'ubundi karehe, turi buhagaruke tubabwire iby'amakuru karahabutaka yongeye kuvugwa guherejo ku tariki ya 11 z'ukwezi kwa gatanu, aho bivugwa neza ko igisirikare cya FARDC naho cyakoze akantu kikarasa ibisasi bihumba 100 ivumbi rigatumuka, ndetse bikavugwa neza ko n'ubu butaka bucyaka bitewe n'ukuntu ngo aho bita karehe hagumvikanye ibisasu byinshi bya sharing bya BM21 muri operasiyo y'uburakari karahabutaka yakozwe na FARDC. Nawe turi wigarukeho neza. Si ibyo gusa ariko nanone turinjira aho bita Makau, aho nahandi ni muri axe ya Kibumba neza neza muri iyo misozi ya Kanyarucinya, bivugwa neza ko abasirikare b'abarundi benshi arimo bamaze kwisuka ngo muri propaganda ikomeye cyane ngo yo kujya guhitana bavuye mu byabo bari mu nkambi z'impunzi zicungwa na M23. Byose byamaze kutugeraho neza 5-5, nabyo turi buze kubigarukaho neza ku makuru twamaze kugutegurira. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu mujyi wa Goma muri karitsiye yitwa Buhene, ibintu byamaze guhindura isura, urufaya rw'amasi rurumvikana byibura guherejo ku tariki ya 11 ndetse rishirira 12 z'ukwezi kwa gatanu. Abasirikare bivugwa neza ko ari abawazirindo bakoze agashaga gakomeye nyuma yo kongera gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi karahabutaka bwongeye gutuma benshi bongera kwikanga mu buryo bukomeye. Turaza kubabwira neza ko wazarendo yongeye kurasana neza n'abasirikare b'abarundi, ibyo bapfuye n'icyo bari kuzira kugeza ubu byose twamaze kubimenya, aho barasaniye bita tununga naho twamaze kwamenya byose, n'amakuru akomeje kuvugwa ku mutekano politiki na diplomasi ku butaka bwa demokarasi ya Kongo yose twamaze kuyamenya neza. Nshuti yacu akadasoka wiririye hose turongeye tugwa ikaze, gwino nanone twongere tubane turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Wibuke gukanda subscribe kuri butoma tukukore no kunzugira tujye tubana 5-5 muri izi nkuru zikomeye. Tugwa ikaze. Na mahitamo M23 kugeza ubu ikomeje guha igisirikare cya FARDC yo gukomeza kubakoraho operasiyo za gisirikare ngo ziri mu duce tumwe gusa. Ubu M23 intare za sarambwe zikomereje operasiyo za Bukarabutaka zikomeye cyane muri Kivu ya Majyepfo, zivuyaho bita Minova karehe kugeza ubu zigakomereza mu bindi bice. Gahunda nta yindi ngo ni ugufata Bukavu byanyabyo, bahondaguye neza abasirikare ba FARDC ndetse na wazarindo na koalisiyo zose zibafasha ku kibuga cy'imirwano. Mu magambo yeruye y'umwe mu baduhaye amakuru
y'ingenzi kandi yizewe cyane ku ntare za Sarambwe zaho zamaze kugera neza muri izo operasiyo ati twamaze kugera neza neza ku kigwa cy'indege cya Kavumu twakigose ndetse n'abakomando barimo kugeza ubu bose barasa nk'abagiye gupfukama kuko tumaze hafi amasaha 3 barasaho byanyabyo abenshi muri bo bamaze kumanika intwaro zabo bemera kutwishikiriza ku buryo tubafite ngabasigaye ngo nabacyagazeho bazi neza ko bafite ibyaha byo bagomba guhita bazira igihe cyose twabacakira cyangwa se tugafatiriza ku byabo byose ndetse turemeza neza ko iki kibuga tugiye kukigenzuza imbunda neza neza gatanu kuri gatanu mu gihe cyavuba ayo ni amagambo y'imbone zacu zamaze kuduha amakuru yizewe kandi ingenzi ku operasiyo karahabutaka y'ingenzi cyane bivugwa neza kuri bushire ku rundi rwego M23 irabimaze neza neza kubona igice cy'ingenzi kugeza ubu cya FARDC yifashishaga izana ibikoresho bya gisirikare muri Kivu y'Amajyepfo n'ibindi bikorwa bya gisirikare byinshi byumvikana neza neza muri Kivu y'Amajyepfo kugeza kuri aka kanya biri gukorwa ku ruhande rwa leta ariko na koalisiyo zose zibafasha M23 niyo ngiye gukora ibishoboka byose ngikure mu duce tw'ingenzi maze ubundi igisirikare cya FARDC kijagarare haba muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo kugeza ubu naho ngo imirwano itiyoroheje habi na gato amakuru tugeraho none hayemeza neza ko intare zasarambwe kugota iki kibuga ndetse bakanakora operasiyo zo gushaka kugifata aribwo buryo bwiza bwo guhana inkozi z'ibiza FDLR ndetse na FARDC wo kugeza ngo ziyemeje kubarwanya byanyabyo ngo bakazikura mu bice bagenzura byose ubone ngo zigacanganyikirwa mpaka zikuye mu mirwano nk'imwe mu bikorwa M23 ngifitemo gahunda yo kuba ngo iri gukora kugeza ubu kugira ngo koko ngo ibikorwa bya gisirikare byose bigende neza mu bikorwa bidasanzwe byose biri kubera ku butaka bwa demokarasi ya Kongo amakuru tugeraho yemeza neza ko intare za Sarambwe ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo zigarure iki kibuga cy'indege maze ubundi FARDC ibona hihera yemeza neza ko ibikorwa byo bya gisirikare byamaze kubananira byanyabyo nubwo koalisiyo zabo zose ngo zamaze gufata indege n'ibikoresho bya gisirikare bihambaye ngo bafite gahunda yo kubarimbura ngo ariko ibingibi byo kubigeraho ngo ni ikibazo gikomeye kuri bo M23 intare za Sarambwe mu mirwano ikaze kandi ikomeye ngo bafite gahunda yo kwerekeza neza i Bukavu bakahafata naho muri gahunda bihaye yo kumukomeza kubohora Kongo nta by'imikino birimo ngo noneho ngo urugamba rwakomeje byanyabyo byose twamaze kubikurikirana neza si ibyo gusa ariko nanone nitwagenda tutagarutse neza ahangaha muri Minova aho bita Karihe tubabwire neza ibyo urugamba rwitwa sharing karahabutaka kandi karundura yakozwe n'igisirikare cya FARDC byiburi kamara amasaha agera kuri 6 yose gisharing ibisasu byinshi bya BM21 ubutaka bugashuwa bugahinduka umuriro byanyabyo bivugwa neza ku ibisasu bya biteretse neza mu birindiro bya Minova neza neza by'abarundi byagejejwemo intwaro guhera ku tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatanu izi ntwaro karahabutaka bivugwa neza ko ari byo bimodoka bya BM21 byapakiwemo ibisasu byarashe umusubirizo ndetse n'umufiririzo bikarasa ibisasu byinshi cyane muri sharing yamaze nk'amasaha 6 bize neza ngo kubamaza abasirikare ngo ba M23 ariko byose ngo bikarangira ngo ntacyo byatanze bivugwa neza ko muri Agisya Minova aho bita Karehe ibi byose byamaze kwabera ari igihombo ngo cyeruye ngo cya FARDC kugeza ubu ngita kimenya neza ngo impamvu ibisasu bya BM21 ngo bidasiga inkomere nyinshi ngo ndetse n'abasirikare bapfuye ku ruhande rwa M23 intare za Sarambwe neza neza zamaze kwerekana neza ko operasiyo zabo za gisirikare ngo ziri ku rundi rwego ngo kandi ngo zidashobora kwigerezwa neza n'abasirikare ba FARDC imaze iminsi ngiri mu mayira abiri ngitazi ngicyo yakora n'icyo yareka muri ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu byumvikana neza ko byamaze guhinduka intambara yeruye ku ruhande rw'igisirikare cya leta ndetse na koalisiyo bafatanya kugeza ubu babuze bacira nayo bamira kugeza ubu SADC nayo yinjiye mu mirwano twabibabwiyeho gisigaye ifasha FARDC mu kwirukana intare za Sarambwe mu bice bitandukanye ariko nabyo bikomeje kubabera ikibazo gikomeye ndetse n'ihurizo rya nyaryo badashobora kuzivana imbere mu gihe cyose ngo bakomeze ibikorwa byabo bya gisirikare mu bwenge buke ngo nibyo bari gukoresha kugeza ubu bikaba byarabananiye byanyabyo twinjire neza aho bita Makao muri karitsiye neza neza ya Kibumba aho ni muri axe ya Kibumba mba reka tubivuge neza ahanga harumvikana neza ibibazo bikomeye cyane by'abasirikare b'abarundi ndetse bikanavugwa neza ko bageze naho bitakanyarucinya bakora operasiyo zabo za gisirikare babwiye na General Neva ko bagomba kuzikora zigasebya bikora abakomando b'intare za Sarambwe ngo ku buryo ngo bazanirwa kurinda neza abaturage bavuye mu byabo bari muri iyi nkambi bivugwa neza ko hereraho bita Makau naho bitakanyarucinya igenzurwa n'abakomando karundura ba M23 bakomeje guhangana n'ibitero simu by'abasirikare b'abarundi ngo bashaka kwica impunzi maze ubundi M23 ngo igashinjwa uburangare ndetse ngo no kuvana abaturage mu byabo
yabo maze barangiza bakaraswa mu buryo butazwi ngo kandi bwihutiweho abasirikare b'abarundi babarirwa mu bihumbi buzuye muri utu duce ngo bari kujagatanga ariko intare zasarambwe ziri kubakoramo umwe ku wundi ariko byose ngo muri operasiyo zose zigamije kugira ngo abaturage ngo bagende baraswaho isaha ku yindi bityo ngo M23 nayo yambikwe icyasha gikomeye cyo kuba yarananiwe kurinda abaturage bagiye bavanwa mu byabo n'intambara ikaze cyane yumvikana muri iyo axe yo muri Kivu y'Amajyaruguru ariko cyane cyane muri iyo teritwari ya Masisi bivugwa neza ko M23 kugeza ubu ibi biteruka rundura kandi karahabutaka by'ingabo z'abarundi bikomeje kubazengereza mu buryo bukomeye kuko bwinshi bwawo no gukomeza gushaka kubinjirana ngo bajye guteza umutekano muke muri izo nkambi z'impunzi bikomeje guteza ikibazo gikomeye ngo kandi keruye kinambara karahabutaka ngo yinjabwenge kuko ngo bisaba kugira ngo bagire umutima ukomeye guhangana nabo basirikare babicanye karundura boherejwe neza kugira ngo bakurize operasiyo mbi cyane zo guhitana abaturage muri ibyo bice bitanu kanye na makuru akomeza kutugeraho yemeza neza ko ingabo z'abarundi za deployinzwe muri utwo duce zifite umugambi mubisha cyane wo gukora ubwicanyi karundura ngo buzagira ningaruka zikomeye ku basirikare bivugwa neza ko bari muri ibyo bice ariko cyane cyane muri propaganda bahawe neza na Kinshasa twinjire neza aho bitabuhene ahana handi ni Goma hari kumvikana ibindi bitero karundura by'ibikorwa by'ibibi by'abasirikare bawazarendo bivugwa neza ko bafatanyije n'inkozi z'ibiza FDLR mu bikorwa bitandukanye byo kwa ambura abantu kubica ndetse na operasiyo zikomeye zo gushinja bamwe ngo kubanga ari intasi bakorana M23 byatumye hongera kumvikana amasasu menshi byibura hafi amajoro abiri ijoro ryo ku tariki ya 11 n'ijoro ryo ku tariki ya 12 hose hose humvikanye amasasu kara butaka yongeraga kumvikana ahantu henshi Igoma hamaze iminsi humvikana umutekano muke cyane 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 biterwa n'amabande ngo karundura bagamije ngo kwambura abaturage kwabuza amahoro ndetse no kubatesha umutwe mu bikorwa byabo byose baba barimo ku butaka bw'iki gihugu byose bimaze guhinduka inkuru mbi zikomeza kumvikana kuri ubu butaka umunsi ku wundi ngo bite n'ibikorwa byabo byamaze guhinduka ibibazo bikomeye kuri ubu butaka byose ngo bikomeje kwitirirwa neza abasirikare ngo bakomeza kwigira nkaho ngo baje gukora neza ubu bandi n'ibikorwa bibi ku butaka bwa Kongo bikomeje kuzengereza abaturage ndetse bikababuza gusinzira byose byakomeje kugarukwaho neza ni mu nkuru zikomeye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande abakomando badasanzwe ba M23 intare za sarambwe zongeye gukomerwa amashyi bya nyabyo nyuma ya mbushi ikomeye cyane ngo kandi yateguwe bya nyabyo